turangana kuri 40 kari mu ndakemera ntawazajya kubyina mu Rwanda gute urabiba mu gisupusupu byaje kubera iki abasa naho ni ngo inyoni yari iguza ku giti igira mukamara abantu bamara iminsi bakura ubukuza igituntu na nyamata zikabaita inshyushyu n'ibanga ku izina ry'Imana nyamata adatetse uzibeshamwe imisiri udakora imari z'abantu amata adatetse akonje atari inshyushyu uzayanywe nyuma n'imisiri udakoroye akayika kakagira hano akakazaza akahagagereka kazaza urakora ntagupfa ariko urarwara byeze ugakora amata ni meza ariko amata atera igituntu kugira impamvu atera igituntu n'inka ubwazo iyo zisangiye ku bwato zirwara ruhaha ni cya gituntu kiwe noneho ariko reka mubaze muze sibyo ahubwo ubona ko umuntu wenda tuvuge ngo inzoga z'inkorano ngiki inzoga z'inkorano zo ko bivuga ngo wenda nizo ziteza abantu akajagari ukabona ingo zasenye sibyo ngo umuntu ngo yazize ngo yazize ngo inoze ngo urwagwa ngo rwa bitoki ngo bamusanzemo uburwayi bunubwo kubera ngo urwagwa ngo rwa bitoki benze ibyo bintu bibaho ni umunyeshuri oya muzehe ntabwo uri kumujijisha nose igihe wanywereye inzagwa nyine ndiga igihe wanywereye inzagwa z'inkorano hariya abaturage bakoze kugira ngo babone amafaranga nese ubundi muzima ndabizi ni uri muzima igisubizo cyanjye ngusubije muzima njyewe ndi kubona uri muzima mu mubiri ubu byararangiye inzoga ni cyane iwawe n'imbaraga zatumuje ukireka ase wowe ko wibonera amata n'ubundi niyo mpamvu ukiri injege mfite imyaka 66 ndabura imyaka iwacu dusaza imyaka 70 ni kubera ndareza mfite na mama ngiye ubwanjye ubu se mama afite imyaka ingahe imyaka 97 bwawe bitatu mubiri ariko nagabo mu Rwanda hano mu nkambi hano igihe baza mu kwezi ufite n'abakobwa babi nk'umu b'ibisupusu ahubwo nzazugera umukobwa nindangiza kwiga ni umukobwa ushaka nanywa n'amafaranga amafaranga niwe umukobwa wo gushyira mu rugo umuntu yahora amafaranga ushatse cyangwa ushatse umukobwa uzagufasha agiye saa turimo nige nawe n'abakobwa cyangwa ibibazo ubishaka bikuzinduye nzamugira zaza muri Kongo muri Kongo ko zamubera mu Rwanda zamubera hano ubwo nuko imigenzo zaba ari nawe bimukanye imigenzo zaba ari ya Kinyarwanda naje mu Rwanda ndabasiga imigenzo zaba ari ya Kinyarwanda amori igize ahubwo muzehe uzi ko usetsa nyine ari kukubaza Kongo aho mwabaga sibyo ntabwo mwengaga inzagwa simwengaga abiyo mbona twamanga iki nyanywaga iki kwanza mwebwe ntabwo wenda tuvuge abimasisi batandukanye n'abimurenge imurenge singa si amata ndabizi se ndahano ntibaturu mwizina rya Yesu yawe akana ariko ngo mwizina rya Yesu kubesha mwizina ry'Imana ikora kuwiteka abantu b'abanyamurenge ntabwo barushinga ubumamagaye budederi uriya umusaza wigisha kuri ye ntabwo yababwira ko imurenge ari bo bantu ba mbere bafite ubushyo Rujugiro mu Rwanda ava mu murenge aziwacu muri Rujugiro uri mu Rwanda uriya umukire umunyamurenge umunyamurenge nangwa ni uwacu
urakunda urwanira igihugu cya Kongo ni umunyamurenge ntabwo ari wacu ntaganda ni umunyamurenge ndakubwije ukuri kw'Imana ihora kibaye hano bantu basigaye kino kimwe ariko muzehe ni izina ry'Imana ntabwo nabyemera ushaka kubyemera ndakubwira abantu batatu kandi bakurikirana nubona bariya batari abacu rero ntaganda ni wacu rimwe n'inkundu uko zera turi kujyana mbwira umunyamurenge warwanye Rucuro akayizamura akayifata mu murenge umwe kugira umwe naba nkubeshye mu wabona hakuze ko bamugane bari abantu ariko nta nubwo agace kanyu ari kamwe turi muri Rucuro bakaba muri zone Kivu y'Amajyepfo twebwe turabaruta ukuntu tubaruta tubashaka n'abanyamerika bajya muri Amerika ni twebwe ntibajyayo ariko abana bawe nibo bazajya muri Amerika wenda nibo bandikisha n'amaboko yagiyeyo na mushiki wa Nkuriki yagiyeyo ubu niwo usigaye aturusha agatege abase nugera muri Amerika nubona amata inkete nakubonye gukora nkete ntabwo ari nkete njye nkubwije ukuri kw'Imana yo mu ijuru imurenge irusha Bukavu natwe iwacu nashaka kumufata ariko kwifatira amagambo y'ubwenge uri nashaka afate ndabyemera nta kibazo ko ari amajwi se nta kibazo nashaka mfotora namafata agufotore se uzi guhura n'umusaza nkawe ukuntu abasore se bahura n'abasaza ndakubwiye yuko imbaraga zose zituruka kuri Yesu ibyo turabyemera ariko muze kubeshya guturuka kwa nese reka muze ariko ubundi wowe ku giti cyawe uzi kwandika uzi kurasa njyewe ubundi ntabwo mbizi ntabwo nzi kurasa ibi bitakira mu bitwikira aramfashe muze uraho neza habari muzu ni njema tu ni njema bakubafotora n'amazina bafashe ntabwo turi kumva ijambo ry'ubwenge natwe muze ariko tubwira iry'Imana ni iry'Imana reka mubaze muze turi kukubwira aho nugera muri Amerika sibyo ntabwo nzageze uracyana twereta wowe nakubonye ntawe uri guteretse umwana nawe muzi ka karimbo uri kumwita umwana nawe mufite ka karimbo bati muzane turangana kuri 40 kara karimbo ndakemera ntawazajya kubyina mu Rwanda gute urabiba mu gisupusupu byaje kubera iki abasa naho ngo inyoni yari iguza ku giti igira mukamana ndaguha amata urana byararangiye ariko muze turabagomye reka mubaze nugera muri Amerika ukabura intege yose nuramukugiye mu Rwanda hano awagasura uzagahara sizajya karakazoke na sukari nkazanye ibizo hariya bahita bagufunga hariya niba bicyane hazengera iwanje mwese iwawe leta ntabwo nese hano mu Rwanda ntabwo ubona abantu benzi ibiyoga by'ikorana polisi se ntibafata kandi babyembyeye iwabo nimwe bagome mudufunga mwese nitwe ni ukuvuga ngo iyo wabyenze ukaba umwana wowe ibyo ushobora bwawe kutaza kwishyura ku gihe waza saa sita abari babiza saa sita kubera iki sona hano turi wenda marina zagukubita amor iki se mbawe muhu ngiye kubera marina zagukubita amor iki twara ko nyererwa ariko reka abundi tegera kintu kire kinyana wende njyewe hano sobanura turi ku gikoni cyo kunyagi sibyo ubu ngubu twatuje wenda hano kureba bari kwiga n'abagabo ubwo se twatuje kureba abantu bababyiye uyu mugabo uramuzi uyu mugabo ndamuzi cyane ntabwo izina ry'indiza kiswahili ndayizi uyu ni muyomba ni hano iwanyu ntimurya inyoni ntimurya ibiguruka ariko muzengo si uvuze ko iwanyu ari muri Kongo sibyo uri kuvuga ngo iwanyu ni muri Kongo nayo kera none se Ebola urahazi wowe muri Kongo ndahazi
ariko ntabwo nabigira ntabwo ahega mwumva kuri BBC wenda ni urugero sibyo mwumva ibintu byabereyeyo sibyo ariko reka nkubaze abantu bose barwara Ebola muri hariya muri Congo sibyo no kuba barwaye ntuzi no kuba bariye inyoni ibiguruka inzoka ngo niyo fi ya mbere ngibaho ibyo bintu bibaho nese barwara nkawe gasi izuka indwara taburanye ituruka nese Ebola ni iki? Si virusi nicyo izari nk'icyorezo n'ubundi neze nukubeshya nukubeshya twebwe amakuru dufite ni ukwenda bayikoze ntabwo tubizi ndakubaza ntabwo uburenge ntibubaho bwiza uburenge bubaho ko igitundu cy'inka ariyo ntibaho tuzi ko ariyo nke ariyo gitundu ni igituntu cy'inka ruhaha igituntu cy'inka cyitwa ibyo babwira ndabizi nabisoma ndabizi igituntu cy'inka cyitwa ruhaha ikadukomeza ntabwo ruhaha ibaho yanduza nese ruhaha y'inka yanduza abantu yanduza inka zazo ese wanywa amata adatetse ya ruhaha hanyuma rero ntuyirwanye umva na mere nawe nibyo cyane rwose noneho uzabagira inka wowe ubwawe inka mu gifu uzaze kwa toto hariya mu mujyi babaga inka bayisatura nuhita usanga inzoka ziri kugenda mu byatsi byabo n'ibyatsi zangaye bwa bundi buntu ubona mu masaka gushana amasaka bw'inyo bumeze nk'iyi cyangwa nkungu iyo ubwo bwabwo buba burambuye igifu cyamara gukonja ukihina adatetse imbwa zaraje ni ukuvuga ngo umuntu wese wariye ku nka yariwe n'izo mbwa afite ibisazi by'izo mbwa ntabwo imbaraga zaboneka hari ibintu ariko babategetse ko bose oya ndi kukubwira kakumve muzeko najye akumve maze akunda kwesa ngaho Imana ishimwe ubu ntereza amatwi y'Imana ishimwe amata adatetse ntabwo yanywa y'inka ngo uhite urwara ariko ntabwo urwarira aho ngaho ni ukuvuga biza gahoro gahoro gake gake noneho kwa kundi abantu bakugira